What's going on? What's going on, my brother and sisters? Kwetuburanye ho gato uyu munsi ndiyongoshe ngo nzemba mbaganirize ho gatoya. Yeah. Anyway, guys. Nari nigeze kureactinga kuri ku butumwa DJBRIANNE yari yatanze kuri Instagram uburyo yatakariye muri Germany. Mbo byari kuri Instagram nari nabonye interview ye yose mu busobanuro burebure. So anyway, naje kureba tena interview ye noneho neza mu buryo burambuye. Anyway, guys, rero uyu munsi ntago ari wenje kuvugaho cyane, uretse ko hari video ye yavuze ko niyo wamuha amafaranga ntagashobora kuba iburayi. Yewe ngiye mu kazi na ubundi rwose ngewe nago nkane Brianne si ngo wa amafaranga ukambira ati nguye nago ngera njya kubiburayi. So anyway, ibyo byose rero bireta bituma mita ngaruka ku kintu kivuga ngo ese abantu noneho bari iburayi bashaka kugaruka in case mu Rwanda ni ibiki byingenzi ugomba kuba witeze kugira ngo ugaruke mu Rwanda. Maybe umaze imyaka myinshi uba hanze, imyaka 15 20 maybe narenga, hari abantu bameze gutyo bagiye kera cyane by the way. Yeah, so anyway guys, nk'urugero experience ya mbere nkigera mu Rwanda nari maze imyaka myinshi nk'ingahera nk'icumi gutyo simbabeshye. Guess what, nta n'umwe neza amafaranga agaciro k'amafaranga ntago nari nzi ngo wenda nk'uyu mupira ugura ngahe, ingofero igura ngahe, ntago nari mbizi. Ikintu cya mbere ugomba kwitega mu Rwanda, ugomba kuribwa. Ya mu Rwanda nta kintu kigira igiciro kiri fix. By the way, ndagira ngo hari abantu bo mu Rwanda bo barabiza abantu tubayo cyane twe turanabizi. Uko Muchoma ndi kwamamaza ibi bintu kandi atari na ngombwa, uko Muchoma aza yinjira mu Rwanda, uko Muchoma yinjira mu duka amafaranga bamuca, siyo nundi yinjira ngo bamuce, nundi ntago ariko bimeze. Asko nubundi mwayibonye, anyway mwanayibonye nubundi nta kindi nayihinduraho. Anyway, ntago ndi buhishe. Okay, so guys, anyway nuko nguko ntago ndi kwamamaza. Anyway, ikintu cya mbere ndi kwamamaza, ikintu nakwamamaza gusa ni uri Gisenyi, make sure ushaka kuryama ahantu heza, please, ahantu heza hari isuku nziza, hataba ibiheri, bazagufata neza umeze nkaho uri muri White House. Trust me, ni muri Sana Motel, ndagira ngo muri no kuhabona. Murashaka kuba muri Sana Motel, mwabibonye guys. Yeah, so Sana Motel rero imeze gutya. So anyway, nuko nguko, reka twikomereze rero story. Yeah, so Sana Motel uri Gisenyi Mbuga ngari, mwibuke uri Gisenyi umeze bwiza Rubavu, ahantu ho kuryama heza, uzasinzira neza amasaha ukeneye hatuje, ni muri Sana Motel. I guess ibyo ngibyo birahagije. So anyway, icyo kintu ni cyambere rero mu Rwanda ugomba kuba witeze. Guys, ikindi kintu cya kabiri kiba mu Rwanda nanjye ubwanjye kijya kinanira kikanangura, njya mbona hari mu challenge. Ku munsi ushobora kugira gahunda ebyiri gusa, kandi gahunda ebyiri zidafite n'icyo zimaze, zidafite n'amafaranga icyo yazakuza. Brother, uziko ushobora kujya kwicara muri restaurant gusa pa, muri restaurant iyo ni gahunda, iyo nayo yigire gahunda. Kuko brother, sister, iyo gahunda iraza kugutwarira amasaha. Sinzi culture y'iwacu. Anyway, sinzi mari, nanjye byaranyobeye, sinzi aba investor, tafadhali aba entrepreneur, tafadhali mushake umuti w'igisubizo. Ibintu byo kuri byo gutegereza ibiryo amasaha abiri, wabwira Muchoma munshirira komande y'inkoko. Iyi ni minota ingana? Ni minota 45. Brada, ibaze iminota 45. None niki gusekeje, nta n'ikintu baguhereza ngo uri kurya.
niba ari agacupa urakigurira, niba ari amazi urayigurira, ibyo byose urabyigurira utegereje ibiryo iminota 45. Kandi niwumva umuntu akubwiye iminota 45 y'iwacu, ubwo wohite wongeraho 10 indi saha imwe cyangwa indi minota, ibyibuze nk'isaha imwe n'igice, brother, urategereza ibiryo amasaha. Iyo ni gahunda imwe ishobora gute, waba ugiye kurya ukaba wishe gahunda, ubwo umusuka kurangiriraho ari uko utegereje ibiryo. Wahanyanyaza ukaba wanyuze muri banki gusa ngo ugiye gufata amafaranga, hanyuma numara gufata amafaranga ugiye kurya, tayari gahunda y'umunsi wose irashize. Niba wari ufite gahunda zo kujya mu kazi kawe, ubwo birarangiye. Nujya gufata amafaranga y'ubwawe muri banki, urahategereza amasaha. Noneho nta nubwo batinyuka, brother, wumve culture, nta nubwo batinyuka, nako baratinyuka kuvugishwa, baratinyuka. Ukaba ushobora kuba wicaye nka gutya ku ntebe ari hano imbere yawe, brother, agatinyuka akavugira kuri telefone iminota 40 isaha yose wicaye aho ngaho ushaka customer service. Imagine, ibyo ni ibintu rugomba ku expectinga, right? Ibyo ni byo expectation muri culture iwacu, ushaka gusubira iwacu mu Rwanda, ibyo ni ibintu bitari byakemuka n'aka kanya. Anyway, ni ibintu nyine ndashaka ko nifuza ko uyo mbivuze gutya kugira ngo turebe niba byakemuka, ariko ntago biri gukemuka n'aka kanya, ndakubwije ukuri. Bira hazamo nyine intambwe, umva, birikurura cyane mu rwego rw'ubu ngubu, ubundi byakabaye byararangiye. Icyo ni ikintu rero ugomba kwitega ushaka gusubira tena iwacu mu Rwanda. Nkuko DJ Brianne akubwira ati ntago yabiburaye, niwe wamuha amafaranga. Nawe rero niba ushaka gusubira iwacu mu Rwanda, wenda nawe maybe uburaya burakunaniye, Amerika irakunaniye, cyangwa urashaka gusubira iwacu, guys, ibyo ni ibintu ugomba kumenya, ni ibintu ugomba kwitega, bitari ibyo uzashwana n'abantu benshi muri kira gihugu. Nge nago kubeshya njyashwana n'abantu benshi, bikagera igihe ngaceceka kugira ngo singaragare nk'umuntu uri aso, kuko umuntu umwe sinabikemura. Anyway, maybe bizakemuka, ariko biri too slow. No, reka nkubwire ikindi kintu. Ya no, ihangane ujye muri serivisi za leta. Ya papa. Serivisi za leta. Noneho sister, brother, kujya muri serivisi za leta zo biragatsindwa n'Imana. Nyakubahwa, banyakubahwa, niba hari abantu bande bajya bareba video zanjye, banyakubahwa, ba ministre, ba senateri, abantu bose ba gitifu, abantu bose, ndabasabye ukabyara iki kintu mu kigabanye, dukore professional. Abantu ahubwo ba ministre n'umukuru w'igihugu wacu, abashyiriho checking, gucekinga no gucekinga out, bijye muri system na break, bajye bafata break, bajye bacekinga break, bigaragare ya kubera ko bajya kurya bamwe, bajya nano gari bamwe, ari niwe ni muri bro, bari kuri percentage nini cyane, nashobora kugusobanura. So ibyo ni ibintu ugomba kwitega ushaka gusubira muri Afrika, ushaka gusubira iwacu, kandi ntabwo ugiye kubihindura amasegonda amwe. Bikeneye abantu benshi, brother, reka mbahe story. None n'igisekeje n'abaturage babwacu ntituzi uburenganzira bwacu, reka mbahe story, ariko ubundi mankwire kujya mbaha story mbere yuko ntangira ikiganiro, reka mbahe story, brother. Nagiye nari mbo, ntago ndi buhavuge kubera ko umuntu hakora ni inshuti yanjye, ntago ndi buvuge aho hantu, ariko nagiye gushaka icyangombwa ku murenge cy'ubutaka, nsanga ku muryango handitseho gute ngo bagiye ngo
ngo niba bari mu nama ngo bareta bagaruka yego ngo bagiye mu nama gatoya ngo bareta bagaruka yego thank you ndabyibutse aha ariko guess what iyo nama bari kuvuga yari yo mu gito ntago sinzi niba yaranabaye anyway sinzi niba yaranabaye kubera ko abantu bahagiye mu gitondo ntago bigeze bafashwa nje nahageze nka saa 3 tsanga inama iracyahari tsanga agapapuro karacyahari abaturage barategereje ndababaza mwabantu umwe bababwiye ko igihe bari bugarukire niwe iyo nama ahagiye aragaruka ntabwo tubizi ntabwo mubizi mukaba mutegereje mwicaye hano se mutazi ibijya mbere ngo baragaruka ryari ngo name mwe mwajya kwigira muri gahunda zanyu mujye kurya mujye mube munatashye no mu rugo za no mu rugi wanyu buze kugaruka none igihe bari bugarukire haha turabibaza ndetse bose baricariye brother dicaye amasaha naje saa 3 zigeze saa 5 bakambwira ko bo bahageze saa 1 saa 6 zirageze yo ndavuga ati ibintu ntago byashoboka ndababwira ati murazi reka mpamagare gitifu mu reka cake nimero ya gitifu wa hano mama wahamagare abaturage rwa hehehe utabita hehe ndababwira ati mucakire nimero ya gitifu mpamagare ngiye guhamagara bose baratitira bagira ubwoba brother wumve mentality y'iwacu that's why n'abaturage b'ubwabo abaturage natwe ubwacu hari ibyo tugira mu ruhare ntabwo dushaka guhagarara ngo tuvuge ibiture ibyo tubona karengane kadakunzwe brother bavuga gute impinduka iragora impinduka imena maraso impinduka ifunga benshi impinduka yo ibaho mu buzima niba ushaka kugira ngo ugire impinduka ni ngombwa hazaba sacrifice y'abantu benshi that's why njyewe nemeranya n'abantu rimwe na rimwe bagira sacrifice ya ntabwo ndi butatirika ijambo ndi kuvuga ibyo ndi kuvuga anyway ariko icyo nshaka kuvuga kuri icyo kintu tafadhali niba ushaka ubona ko hari uri kurenganywa n'umuyobozi brother hagarara uvuge niyo mpinduka bitari ibyo arono sizana tuzaje nyine ibyo bintu biri too slow cyane ajya kubonaga ruko bavuga nabi ariko biri slow nyine mumeze nk'abantu mushaka gukora mumeze nk'abakozi gusa abakozi gusa mureberwa ku jisho mushaka amafaranga abenshi hagari mose ariko abenshi nyakubaho perezida w'igihugu ibyo bintu hari ntabyabazi nubwo wenda babizi ako ntiyagera hose n'abatuma nabo ubwabo rimwe na rimwe nabo ntabwo bashaka kuba strong ngo bashyireho igitutu abantu bakore mani bibe nyine akazi aza entrepreneur imana igihugu nyine sizi ukuntu nabigere anyway sinje nakuri reka nikomereze iyo story rero mita mpamagara gitifu nk'umurenge ndamuhamagara bite nyakubaho banyita kanaka ndi hano uru rupapuro rwahageze kuva mu gitondo nyiza mu gitondo nabonye ngo aba yagiye mu nama ngo barazaga umwanya mutoya nta saha yashyizeho mutubwire inama imara amasaha ngahe aragaruka sangapi natwe tumenye izindi gahunda tujyamo keso tukuna gitifu ya mpamaga yasambwiye ngo he ngo ibiretse gatoya ndaje nguhamagaje anyway noneho guys ahi noneho ahita mpamagara tena mu minota mikeya ndanamushimira ugitifu ntago nahavuga kugira ngo bitagishyamba nyine badashaka abayobozi badashaka kuhareba cyane urumva ariko nyine uretse ko ibyo n'ahantu n'ubundi hafi ya hose it is what it is murabizi n'abantu mwese mufite experience anyway kuri ibyo bintu gitifu ahita mpamagara ngo umva ngo arashe ngo mu minota 30 bibasanga pisa sita n'igice niba atari sasa and guess what saa 7 bakabe barashizeho saa 7 ko ari bugaruke saa 7 abo baturage bose
hari no kuva mu rugi wabo bariye ufite umwana yari kuba yamuvanye ku ishuri ufite umwana yari kuba ari no kumwonsa ari bari umudamu umugabo ufite umwana ari kuba ari gutekinga ke y'umwana we cyangwa ari kuba yagiye mu guhinga cyangwa ari kuba yagiye gucuruza akagaruka sasaba you see ibyo bintu rero byose brother sister byica amasaha so anyway ibyo ni ibintu bikenye nkubwiki na eh ntabwo ndi kuvuga bino ngo wumve ko nakubuza kujya mu Rwanda urabizi ko ndi umuzare ndo mwiza cyane ndi umuntu ukundi igihugu cy'u Rwanda cyane nago ari kubabye ntagara uburyarya byo murabizi ndabizi ndagikunda ntanahantu nashobora ntanahantu shobora kuba kuri tayaringira atari muri kiragi cy'u Rwanda atari muri iki gihugu cy'u Rwanda ntagara ukubabeshya ariko nyine riris wariris ibi utuntu tumwe na tumwe tutagenda yo tugomba kutuvuga so anyway brother niba warabaye buraya warabaye amerika ukabuze neza ngo urajya ngo urajya gufata icyangombwa ngo ngo title ngo ya jimodoka uburyo bijya faster anyway guys ibyo rero byo nari ndi kuvuga ni bimwe ugomba niba ushaka gusubira iwacu ushaka kuritaringa utwo ni utuntu tumwe ugomba kuba witeze